waruziko wabasha kwishyurira amafaranga ku ikarita ya tapandigo ukoresheje telefone yawe. Abantu benshi bageze muri gare usanga bihutira kujya gutonda imirongo kuba agent bakira amafaranga ku ikarita, bigatuma batakaza umwanya w'ubusa, kandi muri iki gihe igihe ni amafaranga kuko ari cyo kintu gihenze buri muntu wese afite. Ugomba gukoresha umutungo w'agaciro neza. Hamwe n'ikoranabuhanga ariko ibintu byose byaroroshye. Ubu ushobora gukoresha mobile money, Airtel money cyangwa application ya Tap and Go mu kongera amafaranga ku ikarita top up cyangwa ukareba iyo usigaranyeho. Dore uko bikorwa. Fata telefone yawe wandike akanyenyeri 142 akanyenyeri 2 akanyenyeri 5 urwego kuri MTN wemeze. Aho urahitamo rimwe niba ushaka kongera amafaranga ku ikarita ya Biz Basket top up wemeze. Ushyire amafaranga wifuza kongera ku ikarita yawe abatagomba kujya munsi y'ijana. Noneho barahita bagusaba gushyiramo nimero y'ikarita, ari nabyo bishobora kuba bijya bigora bamwe muri mwe. Mu kwitegereza ikarita ya Tap and Go urabona imibare myinshi igabanijemo ibice bibiri. Imibarwa myinshi ya mbere ni mito cyane mu ngano, indi mibarwa isa n'iyitaruyeho gato itandukanijwe n'akanyerezo yo ni minini, kandi akenshi bigizwe n'imibarwa hamwe n'inyuguti byose hamwe aba ari umunani. Iyi mibarwa umunani ya nyuma minini hamwe n'inyuguti zirimo nibyo wandika mu mwanya wa nimero y'ikarita, ubundi ukemeza ugashyiramo pin yawe ya momo ukemeza. Ubu noneho urangije kwishyirira amafaranga ku ikarita mu gahe gato cyane gashoboka. Kuri ba amafaranga ufite ku ikarita kanda akanyenyeri 142 akanyenyeri 2 akanyenyeri 5 urwego ubundi uhitemo kabiri check balance ukurikiza amabwiriza. Niba ukoresha Airtel money kanda akanyenyeri 500 akanyenyeri 4 akanyenyeri 3 akanyenyeri 5 akanyenyeri 2 urwego ubundi ukurikiza amabwiriza. Naho nta kigoranye kirimo, inzira ni nk'iya mbere. Niba ukoresha smartphone fungura application ya Tap and Go, ushobora no gusanga kuri App Store ndetse na Play Store. Numara kuyifungura hitamo Tap and Go card, uhitemo kongera amafaranga kuri card, hitamo nimero y'ikarita urandika ya mibare 8 hera tukababwiye haruguru na nimero ya telefone, andika umubare w'amafaranga ubundi wemeze. Ukoresha bumwe mu buryo twabonye haruguru bizakurinda aba agent b'abatekamitwe bashobora kukubwira ko bagushyiriye amafaranga nyamara wagera kuri bisi ugasubizwayo kuko nayo bayagezeho mu by'ukuri. Ikindi kandi ibi ni ibintu byoroshye cyane buri wese yakishoborera, by'umwihariko ariko bigufasha gukoresha igihe cyawe neza kuko igihe ari amafaranga. Gusa uramutse ufashe isegonda rimwe gusa ugakanda buto subscribe hano kuri YouTube channel yitwa X Menya, ntibyakubuza kubona amafaranga kuko uzahigira byinshi wakikorera hamwe n'ikoranabuhanga, kubyaza umusaruro interineti n'imbuga nkoranyambaga mu buryo bwunguka n'ibindi byinshi. Kora subscribe, ibi byose ntibizagucike. Ubaye ufite ikibazo, igitekerezo cyangwa ikindi mwifuza ko twazababwiraho ubutaha, mwatwandikira muri comment. Mwari kumwe na Mr. Buddha, Imana ibahezagire. I'll never tell, never tell, just trust that I'll keep it locked in a cell. Never revealing no secrets you're keeping, these promises.